Nongeye kubaha ikaze no kubashimira cyane uburyo mutwereka ko mudukurikira kuri chaîne yacu ya Rwanda Kucura Live TV. Uyu munsi rero turacyakomeje na ya nkuru yacu urukundo n'amayobera. Uyu munsi tugiye kubagezaho igice cya 17. Twongeye kubaha ikaze rero ku nkuru yacu y'uruhererekane mutegurirwa kandi mukayigezwaho na Kagoma. Ubushize twasize urugamba ndetse n'ubwicanyi byabereye kuri polisi byaratumye wa mukobwa Ani ahatakariza ubuzima. Naho bya Gatonda yaramaze guhamagarwa n'abasore be bamubwira ko akenewe byihutirwa mu gihe na Reisi wari ugiye kwiyahura yabiretse agahitamo guhamagara bya Gatonda. Ese biragenda bite? Reka dukurikire igice cya 17. Dutangirira kuri bya Gatonda arimo arihuta mu modoka yahise ahamagara bagenzi barababwira ati muntegereze mu gihe cy'isaha ndababagezeho, hari andi makuru ngiye gukurikirana. Feri ya mbere yayifatiye kuri police station arinjira, ariko ntibari bamuzi. Arababaza atafanda arimo atarimo atariko se wo mushaka urinde. Arababwira ati twavuganye kandi byahe byo kajya amujya imbere ajya kumwereka afanda ari. Ahageze yaramubwiye ngo tegereza mbanze mubaze. Aramwihorera akimara gukingura urugi yashidutse undi yamutanzemo asanga afanda aricaye yibereye kuri chati yizihiwe. Afanda yahise yikanga abonye umuntu atazi amugeze imbere gusa yihagararaho ati muri bande tubafashe iki? Bya Gatonda yaramurebye buri cyo yamubwira. Aramureba umujinya mwinshi atari kuvuga nkamu baba barabakuye he koko? Ubu waje mu kazi cyangwa waje gukina PlayStation? Ubwo umusore wabaraje ati musohora afande. Afande yitegereza umuntu umuhangaye gutyo yambaye na sevire acisha make yahita abwira mukuru ati sohoka sha. Burya abantu bakora akazi kamwe rero burya bakunda kumenyana kenshi mu bijyanye n'umutekano, imivugire, imyitwarire n'utundi tuntu utakumva na basevire nkatwe. Bya Gatonda yahise amubwira ijambo rijimije rya gisirikare undagira ubwoba ati mumbabarire nyakubahwa. Bya Gatonda ahita amubwira ati umukobwa wazanye hano yagonze umuntu yanasinze ari hehe? Ntibamwiciye hano kuri sitasiyo yawe ushinzwe kuyobora? None wewe wicariye hano muri ofisi gusa? Ninjiye hano ariyo makuru arimo gusa. Ni gute mufata umuntu akarinda apfa? Nakubereye imbwa nyirasira pe ntacyo utankoreye. Wambereye umubyeyi wa hatarari, wambereye mukuru wanjye ntacyo nakuburanye, ariko naranze mbimbwa. Ararira cyane na bya Gatonda imosiyo zagezaho ziramufata. Ararira mu gikomando
abona ko ikintu kirijije muri umunawe kitoroshye. Aramubwira ati "Cace kagira vuba, nubwo ababyeyi bakunsigiye ukiri mutoya ntabwo bigeze bifuza ko tuzabimbwa, bityo rero n'amakosa yakozwe yakosorwa ukongera ukaba umugabo. Ahubwo mbwira ikibazo aho kiri." Grace yageze aho aratuza, amubwira agahinda ke, amubwira ukuntu umukobwa yakunze bamushimuse, amubwira ukuntu bamuhaye amamisiyo yo guturitsa ibisasu, amubwira noneho ko yashenguye umutima no kubona Byakatonda nawe yabyinjiwemo. Akarinda ntiyatumaho kumwica, Byakatonda byaramurenze, yumva inzibaye ntoya, kumbe ibyo yakekaga byari nk'agatonyanga mu nyanja. Byakatonda yaramurebye aramubwira ati "Muvandi, ubaye intwari, ubutabaye benshi turi kumwe, ubutabaye benshi turi kumwe, ntacyo uzaba. Gusa icyo ufite gukora ni ukunyizera." Ahita akuye ikarita mu mufuka aramwereka, aramubwira ati "Akazi nkora ni akazi kabi cyane, ku buryo ni seka ati "Wapi cya papa ni igicuye, ariko gikunda abagore sana, ahubwo sinzi niba nimugezayo atazakumwara." Bahita baseka Irene ati "Reka, ubwo se urabona njyewe nakwemera guteretwa n'umusaza ufite umuhungu tungana, wapi cucu?" Ashira aramureba ati "Ariko bebe, iyo nkurebye mbona wavamo maneko mwiza." Arimo amureba, Irene ahita yikanga. Ashira arakomeza ati "Buriya mu mafilime njya ndeba bakoresha udukobwa twiza nkawe tukajya kuneka ibibosi bikaze." Irene yahise aseka, "Byanyirarureshwa." Abamukubise agashyi atari ko "Sheri, uzi ko nkanze, naringize ngo ugiye kunyita maneko karangije atariko kera narabikundaga cyane, ariko hari filime narebye mbona ukuntu babica nabi iyo bavumbuwe mpita mbyanga kuva ubwo." Ashira ahita amubwira ati "Muri iyi minsi ndashaka ko tuzurira indege nkagutembereza." Ati "Sibyo se?" Naho Irene, "Urumva se nabyanga Sheri." Tugaruka kuri ba basore ba Byakatonda yabagezemo, ariko atishimye bahita bamubwira bati wa musore w'ikihebe, hari icyo yatubwiye, twamubabaje cyane." Agera aho aravuga, mugenzi we aramureba ahita amubwira ati "Ariko ntabwo umeze neza boss." "Ni ikihe kibazo?" Byakatonda ariruhutsa aramubwira ati "Nzanira ku mazi nk'ibinini, ndumva stress ari nyinshi." Nuko ahita yicara muri saro ariyumvira, bahita bamuzanira amazi afata ikinini aranywa. Ahita abaza mugenzi we ati "Kiriya kihebe cyababwiye iki?" Mugenzi we ati "Uzi ko buriya nawe atarabona bosi we, byose bibwirwa kuri telefone, gusa yanatubwiye ko mbere y'uko tumufata bari bafite gahunda yo guturitsa ahantu hatandukanye hano mu mujyi, harimo n'inyubako ikomeye y'ubucuruzi yari guturitswa n'umusore umwe atazi." Byakatonda ariko mwibuke ko noneho afite amakuru yahawe na murumuna we. Ahita amubwira ati "Ikindi kandi indi fone twamusanganye nayo twayibitse bakiri aho, ka gafone k'ikihebe kahise gasona." Bahita biruka bafata ikihebe barakibwira bati "Vugisha shobuja agira vuba." Cyahise giseka kirababwira kiti "Boss, dukoresha inaha yaguhamagaye rimwe ntuyifate, yongera guhamagara nyuma y'amasaha abiri, iyo nanone nakubuze
ahita atanga ripoti phone yawe bakayituritsa ikava ku murongo. Byakatonda yahise yibuka ibyabaye kuri station ya polisi ahita azunguza umutwe ahita ababwira ati nimuze hano. Yahise ababwira ati muhamagare wa muhakazi wacu wadukoreraga aze hano muhakazi. Ntibatindiganyije baramuhamagaye araza ajya ku mashini ahita acomekaho akandi kantu kuko Byakatonda yabanje kumusobanura ibyo ari byo. Muri ako kanya memory ya kagafone yahise ifunguka gusa amakuru basanzeho bose bahise bikanga. Ese babonye ikimwoka byaramye ikihe bamenya aho kiri se umbaze nkubaze naho ubutaha njye wabageza agahinkuru ndikagoma nk'ibisanzwe. Ciao ciao mugira amahoro y'Imana. Gusa tubibutsa ko gukora subscribe ndetse gukora like share na comment no kudutera inkunga. Bye bye.